umpe Bibiliya kuko ari inezeza, umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma urwa mbere rw'Abakorinto igice cya 4, icya 5, icya 6, icya 7, icya 8, icya 9 n'icya 10. Imana izatuyoboze Mwuka Muziranenge. Urwa mbere rw'Abakorinto igice cya 4. Abantu batubona bate? Abakorinto batangiye kwicamo ibice ndetse batangira kutubaha intumwa. Nicyo cyatumye Pawulo abandikira ati, abantu ntibajye badutekereza ko turi abakozi ba Kristo. Muri iki gice yarababwiye ati, muri abami, muri ab'imbaraga, muri abanyacyubahiro, muri ibirangirire. Nyamara abibutsa ko ari we wababyaje ubutumwa bwiza. Si iby'ubwenge ko umuntu yibagirwa abatumye amenya inzira nziza ya Kristo Yesu. Imana yifuza ko mu itorero hataba abishakira icyubahiro no kwihimbaza, ahubwo izina rya Kristo rigashyirwa hejuru. Pawulo yoherejeyo Timoteyo ngo abakomereze mu murunga wo kwizera no gutungana. Imana yishimira kohereza abakozi bayo ahantu hatandukanye ngo badufashe kandi badukomereze mu murunga wo kwizera. Urwa mbere rw'Abakorinto igice cya 5. Akaga mu itorero. Mu itorero ry'i Korinto hari akaga kari karadutseyo gateye ubwoba. Hari umugabo wataga ku mugore wa se. Byari bimeze nk'ibyo Rubeni yakoze mu itangiriro. Yari yarishe umuco ndetse yarishe n'ubukristo. Kuba uwo muntu itorero ritaramuhamagaye ngo rimugire inama ndetse rimuhane byatangaje Pawulo. Ibice 4 bibanza muri uru rwandiko, Pawulo yabanje kubandikira ku birebana n'intekerezo zabo, ariko muri iki gice atangiye kuvuga ku myitwarire y'abatahajuru. Yasabye itorero kwicara maze ukora ibintu byose bikojeje isoni bakamuca mu itorero. Itorero rikwiriye kwitandukanya n'umusemburo wose w'icyaha. Pawulo nanone avuga ko guhana umuntu atari ukumuha akato, ahubwo ni ugukomeza kumuba hafi ngo reke ingeso mbi. Imana iduha ubwenge bwo kuyobora bene data tubavana mu byaha. Urwa mbere rw'Abakorinto igice cya 6. Gukemura amakimbirane. Pawulo yabwiye Abakorinto ko niba Abakristo bagiranye ibibazo atari byiza kwifashisha inkiko z'abatizera. Itorero rijye ribahuza ndetse abera aba ari bo babacira imanza. Biteye akaga kubona abantu b'Imana bajya kuburana imanza z'ububeshyi n'uburimanganya mu nkiko. Pawulo arababaza ati, mbese muri bene data baburana habuze n'umwe uhitamo kurekura kugira ngo azagirirwe ubuntu na Nyagasani? Umukristo uburanya mwene se ngo amuhuguze ibintu bye, uwo ni ikizira kubiteka. Ababeshyi, ibisambo, ababurana amahugu n'abasambanyi ntibazabona ubwami bw'Imana. Pawulo nanone yavuze uburyo dukwiriye kwitwara tukiri muri ubu buzima. Aravuga ati, byose ndabyemerewe ariko ibingirira umumaro ntabwo ari byose. Hano yashakaga kuvuga iki? Arasobanura ko ibyo twemererwa n'amategeko yo mu isi dukwiriye kubyitondera kuko byose si byiza. Yavuze neza ko imibiri yacu ari insengero za Mwuka Wera wavuye ku Mana. Urwa mbere rw'Abakorinto igice cya 7. Ibyerekeye gushyingiranwa. Abakorinto bandikiye Pawulo urwandiko bamubaza ibibazo byinshi cyane birebana n'abashakanye. Ubwo yabasubizaga rero muri iki gice yerekanye cyane ko kwera ndetse no kubonera ari byo bikwiriye kuza ku mwanya wa mbere. Abakorinto bibwiraga ko gutungana kuzima ari ukwiberaho wonyine batandukanye n'abo bashakanye nabo. Pawulo ababwira ko gucyuza ubukwe no kubana amahoro imuhira ari byo byiza kurushaho. Pawulo yababwiye ko ari byiza kwita ku wo mubana
Imana mu buryo bwose. Umugambi w'Imana ni uko haba amahoro n'umudendezo mu miryango yacu. Niba mu rugo umwe ari umukristo undi adasenga, Pawulo avuga ko bagomba kugumana kugeza igihe bose bazahinduka abakristo. Niba nanone umuntu akora akazi akorera abandi, ibyo ni byiza. Nyamara nabona ashobora kwikorera akiteza imbere, nabigira n'umwete wose. Pawulo yavuze no gukebwa cyangwa kudakebwa. Yavuze ko igifite akamaro muri byose ari ugukomeza amategeko y'Imana. Imana idufashe gukomeza gutumbira kuri yo. Urwambere rw'Abakorinto igice cya 8. Kuyoborwa n'urukundo. Mu Bakorinto abacuruzaga inyama babanzaga guterekera ibigirwamana. Imana twese yaduhaye ubwenge, nyamara ntidukwiriye kwihimbaza cyane, ahubwo urukundo rwayo nirwo rukwiriye kutuyobora. Pawulo yaravuze ati, ibyo bigirwamana ntacyo bimaze, ni ibiti n'ibumba gusa. Umuntu ashatse yahaha atitaye kuri ibyo bigirwamana na hato. Nyamara kubera urukundo ruri muri twe, kandi hakaba hari bene data batari basobanukirwa neza n'ukuri, Pawulo yaravuze ati, aho kugira ngo inyama zigushe bene data, nazireka burundu. Ibaze usanze umuntu yicaye mu ngoro y'ikigirwamana, yahinduye nk'ahantu ho kurira, arimo kwirira atitaye kuri icyo kigirwamana. Hari bamwe bakwibwira ko yavuye mu byizerwa. Nyamara ibigirwamana kuko bitumva kandi ntibibone, ntacyo bimaze, ndetse aho biri ntihakwiriye kubahwa kuko sahera. Ahari amashusho y'ubwoko bwose abantu bagera imbere bakayapfukamira, naho sahera. Nyamara Pawulo yaravuze ati, kubw'urukundo no gufasha abafite imitima ishidikanya, tuzajya twirinda ndetse twigengesere. Imana iduhe gutinya izina ryayo ryonyine no gushyira imbere urukundo. Urwambere rw'Abakorinto igice cya 9. Ibyo gutunga ababwirizabutumwa. Habaye impagarara mu bantu bibaza niba hari icyo umubwirizabutumwa akwiriye guhembwa. Pawulo arabaza ati, mbese twebwe abavugabutumwa ntitwemererwa kurya cyangwa kunywa? Abasirikare ba leta zo mu isi bose bahembwa na ba shebuja, kandi nibo babambika. Abasirikare ba Kristo nabo rero bakwiriye kwambikwa n'umurimo bakora ndetse bagatungwa nawo. Umwami wacu niko yavuze, yategetse ko buri mukozi akwiriye guhembwa. Icyakora Pawulo kuko yari agitangira umurimo, ndetse n'abizera bakiri bashya badasobanukiwe no gutera inkunga abakozi b'Imana, yihisemo gukoresha amaboko ye ndetse akaboha amahema ngo abone ibimutunga. Aho Pawulo yageraga hose yifatanyaga nabo kugira ngo abone uko abigisha ubutumwa bwiza. Pawulo avuga ko dukwiriye guharanira kwitonda muri byose ngo tuzagororerwe. Nawe avuga ko yageze n'ubwo ajya ategeka umubiri we ngo utamuhemukira, maze akiroha mu bidafite umumaro. Imana itwongerere kwizera n'umwete wo gutera inkunga abavugabutumwa. Urwambere rw'Abakorinto igice cya 10. Twigire ku Bisirayeli. Abisirayeli ubwo bavaga muri Egiputa bagenderaga munsi y'inkingi y'igicu, ndetse bwakwira bakagendera munsi y'inkingi y'umuriro ariyo Yesu. Baryaga ibyo kurya bivuye mu ijuru, ndetse bakanywa amazi ya cya gitare aricyo Mesiya umutware. Babonye kugira neza kw'Imana kwinshi, nyamara benshi Imana ntiyabishimiye kuko batizeye. Pawulo yibukije Abakorinto ko bakwiriye kwigira ku Bisirayeli. Abasenze ibishushanyo bishwe n'inzoka, abarahuye umuriro utagenewe gutamba warabatwitse. Rero uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Reka rero uhereye ubu uko turya n'uko tunywa byose tujya tubikorera guhimbaza Imana rurema. Muri iki cyumweru cyose Imana izakuyoboze Mwuka Muziranenge. Umibirya imbwira iby'ubugingo, umwe n'amagambo Yesu yavuze. Tugeze mu mwanya w'ibibazo. Icya mbere, ni akahe kaga gakomeye kari karadutse mu itorero ry'i Korinto? Icya kabiri, abakristo bagiranye ikibazo ni hehe bakwiriye kujya kuburanira?
Icya gatatu, ninde wavuze ko ababwirizabutumwa bakwiriye guhembwa? Imana ibaha umugisha.